Basi mambo vipi, Scoff Entertainment, bimeze bite? Nizere ko wakoze subscribe kuri YouTube channel yacu bayita Scoff Entertainment, ugakora subscribe, filime z'ubwenge zikajya zikugeraho, twa dufilime twose mukunda twinshi cyane twose, mukajya mumenya amakuru yatwo muciye hari ahantu, ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Gerayo ukore subscribe, hanyuma twikomereze filime yacu bayise ngo iki? Waiting for You. Ni za filime z'urukundo, yeah. Maze iminsi ndi kuza mbatamo utuntu tw'urukundo twiciye abana, abamama n'abapapa mwese, mbatamo utuntu tw'urukundo dufatanyije n'aba DJ b'ubwenge bamwise DJ Neighbor. Yeah, DJ Neighbor niwe bashoyemo agaso. Aba yashoyemo akantu gafatika nyine kugira ngo zino filime zibashe kubageraho, mujye mumugeraho bakubita udufilime. Nimero ze nimuzibonye, tuno dufilime twinshi aba dufite ndetse n'izindi zirenze. Bamwita DJ Neighbor. 时针每一转动， 我们之间 Agafilime k'urukundo bimeze bite? Mambo vipi, Scoff Entertainment, 最 twikomereza. 后用告别，何必装 Ni muri Scove byose ubisanga. 场梦，给我温柔的 Bahise Waiting for You cyangwa se kugutegereza. 间时空，爱突然 Tubanze twizure ibintu by'urukundo rega, urukundo ni rwo rutuma mukora subscribe. 一个人 Ii! 独处， Nirwo rutuma nyine, nako nari ngiye kuvuga ibintu bibiri bibisa, nirwo rutuma mudukunda urukundo. 的珍重在 Banze mbuzuzemo urukundo, musibye kudusoma gusa, naho ibindi urukundo rwanyu turarukeneye. 证明全部 是我唯一不敢触 Seducing Drake Palmer iri gusohoka gake gake, ariko muraza kugenda muyibona. Urukundo muri kuyereka ntabwo rusanzwe. Dutangiriye hakuno. 之意， Izina ryanjye nitwa Shenziye. 刚开了一家 Umwaka washize nagarutse mu giturage cy'iwacu, nshinga agahoteli 忙碌的生活 ahatari akavuyo, 宁静， mbasha kuba nifitiye amahoro umutima, 会更美丽。 mu rugo nkahagira heza. 医院 Icyo cyahoze ari icyifuzo 为了进一步发展民宿 cya nyogokuru wanjye, ndetse nanjye cyaje kuba icyifuzo cyanjye. 投资人考察，沈之意，加油！ Sasa dutangiranye umukobwa hano ngo yaje gushinga agahoteli. 他不许偷吃。 人家只是想尝尝。 Nashaka gukora te, nashaka kumva uko biryoshye. Wapi, abo babiteguriye hakuno abakobwa babiri dutangiranye, ubu ni umutingitura. Sasa barakwereka uko bari hariya, hari abazanye bya bimashini byubaka bita ngo ni bya excavator. Mugire vuba cyane, mugire vuba to. 你们是什么人？ Murakora ibiki mwa bantu mwe? 你就是这家民宿的老板啊？ Ni we nyiri bara hariya, ni we nyiri gahoteli. 这块地现在归我们了。 Buno butaka ni ubwacu. 今天我们要施工。 Tugiye gutangira kubaka uno munsi. 哎呦，认识我呀？ Uranzi se? 他是村里有名的无赖， Muginga niwo mugome wa mbere hano mu giturage. 常给 Nigeze kumva bavuga yuko ngo ahantu hacu bagiye kubaka uruganda. 多废话。 Kuva rero warabimenye, ntabyo kuvuga byinshi, mugende mufate utuntu twanyu twigendere. Sasa abakobwa bavuye mu mujyi baraza mu cyaro, bashinga akantu k'agahoteli, none baje kuhasenya ngo bahubake uruganda. 你们也太不讲道理了吧！ 我问过了，你们只是租户，又没有产权。 Nubwo amafaranga yo kwishyura inzu ataravamo, ariko tugomba kuhasenya. Sasa baje no kuhasenya, barakodesha, ariko amezi yabo ntabwo ararangira. Sorry, utaza kuhasenya. 要命了你！ Murashaka gupfa? 这家民宿是经过马书记和村长批准许可的， Twarahafunguye, sekiriteri ma yabyemeye ndetse n'umukuru w'umudugudu. 合法合规。 什么马 Nta bindi bintu byinshi. 村长，我 Sinitaye kuri ibyo by'abayobozi banyu, hano hantu ndahasenya. 哎， Dohaye umukuru w'umudugudu avayo, umukuru w'agace. 话的，人家还没 Kubera icyo uri kuvuga gutyo? 怎么把挖掘机 Amafaranga yabo ntabwo arashira, muvana kino gisikabati cya hano. 的那么好？ Nyakubahwa, ino nzu yabo iri ahantu heza, kora nubwo binjiza amafaranga menshi, hano hantu byaba byiza tuhashyize uruganda. 先把挖掘机开回去。 Babarira uvane iki gisikavita cyawe hano. 评评理啊！我这么做不是为了我自己， Bino bintu ntabwo uri kubyikorera, 是我们乡亲们。 uri kubikorera inyungu z'abaturarwanda. 合同 Abaturarwanda. 你弄不 Uri kubikorera inyungu z'abantu bose batuye hano muri iki giturage. 去。 3个月 Kontarangi izarangira mu mezi 3, ubwo bazaza kuhasenya. 太短了， 就3个月， Amezi 3 gusa. 我没有办法向村民们交代。村 Utaha ntabwo tuzongera kubakodesha. 长的， Icyo wabakorera abantu bose 给他们3个月。 ntacyo bazakora, ni uguta igihe. Mureke tuhasenye, OK, ntacyo. 月为期限，如果3个月之内民宿的投资 Hano hari umugabo ngo ushaka gusenya. 之意， Ziyi. 记住你说的话啊！ Wibuke ibyo mvuze. 拆！ Zaza amasenye mu mezi 3。 咱们怎么能在3个月内凑出？ Gute biriya bintu byashoboka? 麦芒集 Twagomba kuhakodesha umwaka, none bahakodesheje amezi 3. 还没盈利呢，能行吗？ Nta nubwo turunguka basi. 投资人马上就到。 Ntugire ikibazo, abashoramari mu kanya barabageze hano. 根据现有的运行轨迹计算，有 Sasa barakwereka bari abakobwa baje hariya kuhakodesha, none 启动预计 bari baravuze ko bazabishyura amezi 3, imyaka 10, none barababwiye bati amezi 3 mwishyuye nashira muzahita mugenda. 不会错。 Barashoye bataranunguka. Twigarukire hakuno, hari umusore wazaga, ni agahoteli 有人吗？ kari hakuno. Hari umuntu uri hano ra? Sasa barakwereka uyu yaje yiruka akubita ikibizu kuri ikibizu ku mupira w'abandido, kandi baba bisize utuntu twabo. Kuki mwisiga biriya bintu ubundi? Mumbabarire. 啊，对不起，对不起， Nyine mumbabarire, ni ukuri kw'Imana, dobusa dobusa. 诗雨学姐， Siniyaziye bisa n'umuzi. 我这个我一会儿帮你。我 Ndaza kugufasha nyine bino bintu nkoze, umbabarire, ni ukuri kw'Imana. Uranyibuka se? 你是来住店的吧？ Uraguma muri hoteli yacu se? 姓 Ah, izina ryanjye banyita G Yang. 江总， Yes we, Mr G Yang we. Sasa uyu nguyu yagize ngo ni umuntu waje gukodesha iwabo nyine uba muri kano gahoteli kabo, uriya azi ko bamuzi. 一路辛苦了，来， Ah, urugendo rwanyu rwagenze rute se? 年陈酿的黄酒， Jya uno muceri wacu mwiza. 个人。 Uri umwana mwiza. 你看咱们这南岭的风景好吧？ Rata ubona hano hantu hacu atari heza, Mr G Yang? 还有这半山民， Cyane cyane ukuntu hateye, hari hejuru ku musozi, na dekorasiyo tuba twahashyize. 咱们南岭村的风光秀美，而且最近这几年都在大力发展旅游业。 Sasa hari umuntu ngo uri buze w'umushoramari, bagize ngo ni umushoramari wabo, kumva uyu nguyu yarabazi. 这就不用说了吧。 Ntabwo nshaka ko tuganira kuri ibyo bintu. 那就仰仗江总的。 Ah, Mr rero wakoze ku bw'ubufasha bwawe. 我今天来呢，就是来 Ah, impamvu ndi hano rero ni ugutabara buri wese. 快人， 刚才麦芒公司的人联系我说，负责 Muri kampani baravuze ngo umuntu wagomba kuza kudufasha ngo indege ntabwo irahagera. 你是谁？ None wowe urinde? Turashize. 你不认识我吗？ Ntabwo munyibuka? Bavanayo ikofi kureba hakuno, we arabazi. Jiyanga Cheng, muranyibutse noneho. 江城， Ntibyatinze baramwibuka. 咱们学院的某个学姐，谁啊？ Wakundaga umukobwa, batangiye kwibuka kera. 我喜欢姐姐型的， Nari nakubwiye yuko gukunda abakobwa bakuru atari byiza. 那你可要努力了。姐姐可都是很难追。 Ukeneye gukora cyane kugira ngo wemeze abakobwa bakuru. Yibutse bariganye kera, hari ku ishuri. Byatinze, turi nijoro. 学姐， Siniya. 江城， Jiang Cheng, ni wowe? 你变化这么大，我还有点不适应。 Sasa uno mukobwa biganye n'uno musore kera, ngo akunda umukobwa mukuru, ngo adashaka ko 我也挺不好意思的。 yari yaraterese umukobwa mukuru. 我能在 None yacumbitse ahantu mu gace k'iwabo. 没事儿，你就放心留这儿吧，反正民宿 Nta kibazo, ugume hano, hari ibyumba byinshi byo kuruhukiramo. Nakicara hano se? Icara. 对了，你什么时候开始研究天文？ Ubwo none se watangiye kwiga ryari ibintu byo mu kirere? 老跟在我屁股后面的跟屁虫，现在 Kubera ko ubwo nkwibuka 还这么有出息。 Sinzi ko wakabaye warageze kuri ibi bintu. 是谁上学的时候还因为追不着 Kera ku ishuri wakundaga kuba uri kundirira ngo ntabwo wafashe umukobwa ngo umukunde, mukundane, ngo umukobwa yaguteye indobo. 没有吧？ Ya, nta soni mfite. 假的？ Sure. 你不会现在还喜欢那个女孩吧？ None se uwo mukobwa uracyamukunda? 人家说不定都已经结婚生孩子了。 Ko mbizi, uwo mukobwa ashobora kuba yaranashatse afite n'abana. Muracyakunda na wa mukobwa wari warasariye? 不说我了吧？ Na reka tuvuge nyine kuvuga kuri njyewe, ahubwo se we bimeze bite, warashatse? 哎，怎么没见到沐晨学长？你们 None se mucani we ari hehe? 一定 Mwebwe babiri mugomba kuba wenda twaratandukanye igihe kinini gishize. 分手了？ Mwaratandukanye? Baratandukanye, hari uwo bakundanaga ngo witwa Mucana. 我没笑，我就是 Nyine ntabwo ndi guseka, ariko nyine kuba mwaratandukanye ni agatangaza. 那个陨石， Hanyuma se biriya bintu by'ibibuye wavugaga ngo bizamanuka ku isi, ngo waje gutabara buri umwe wese? 所以你相信我说的吗？ Wizeye ibyo navugaga? 当然不相信。 Oya, ntabwo nabyizeye. 不是那个陨石， 不过年轻人勤于探究总是好。 Abantu bato baba bakwiye kwiga, nibyo, ushobora kuba waraje unabeshya. 总拿长辈的口吻跟我说。 Hagarika gukomeza unyita umuntu mutoya, ntabwo nkiri umwana. 这也是小孩。 Ariko urabizi, uri umwana muto kuri ngenda kurusha umwaka wose. 叫我 Kuri ngewe ngufata nka murumuna wanjye mutoya, musaza wanjye muto. 江城，比 Yita Jiang Chen. 行，江城地 OK, murumuna wanjye, musaza wanjye muto Jiang Chen. Sasa umusore ntabwo ashaka ko bamwita umwana. 只要能够把民宿整垮倒闭，张总拿到那块地， Boss Zanga yavuze ngo nitumara kugurisha kariya kabara, 得了， tuzabona ubutaka kandi tubone n'inyungu. 投资人什么时候来啊？ Ni ryari ahubwo uriya muntu waba azaza? 老张， Hari umubosi ngo wabatumye kuhahirika bano bagiye batwaye kasike afite, bagiye kuhahirika. Twigarukire hakuno. Scoff Entertainment, DJ Dayba ku bufatanye baratwereka. 让你去接人，人呢？ Nakubwiye ngo ujye kuzana umuntu wa twagutumye. Umushoramari sasa dore uje gushora imari, ariko agaragara nk'urwaye. Wakigoryiwe, twakubwiye ngo umuzane, none dore ahantu mutaye. 是不是想快点送到呢？ Umusore bamutumye kuzana umuntu ku kibuga cy'indege, muzana yirukanka, none yageze hano yarembye, muvanayo. 慢点啊！ Ugende gakeya, yari hano bavayo. Nakubwiye ngo filimi gake gake iraza kugenda ikuryohera, ni za filimi z'urukundo ziba zituje, zimeze neza, zasobanuwe noneho n'abasobanuzi bari kuri gahunda. 这就是特意为您准备的房间， Nyine mwicare, hari icyumba cyanyu kirateguye. 住几天？ Niba mwifuza no kuguma hano iminsi, nta kibazo, nashoye amafaranga iwanyu. 不再考虑一下吗？ Ese ntabwo uri buze kwisubira? 昨天多亏了你， Akoze ku bw'ubufasha mwamaye ejo. Sasa barakwereka ubwo bajyaga kumuzana, hari abamukubise, uriya musore arangije arabatabara. 这里这么美， Hano hantu ni heza. 和我想象中的一模一样。 Hameze neza neza nk'uko nabyimajinaga. 我先去准备饭菜，等到 Ok, reka njye gutegura utwo kurya, turaza kuvugana ibindi turi gusangira ku meza. Bacaho. 客房服务， Hari umusavisi, umusore avayo. Uriya nyine ni uwaje gushora imari hakuno. Kwa kundi ushobora kuba ufite nk'umuntu akabona ufite amafaranga, akaza agashora imari ahantu hawe. Miss Win. 我来是想提醒你， nje kuguha agasopo. 不要投资这家民宿。 Icyo ukora cyose ntushore amafaranga yawe hano. 有一个陨石， Kubera yuko hari ikintu kigiye kumanuka. 不投资的话， Numara gushora amafaranga yawe hano, 命危险。 kiraza kigwe hano, kandi we n'ubuzima bwawe murangirika n'amafaranga byose. Shuba. 反正我也不想活了。 Ntabwo ngikeneye ubuzima. 你还这么年轻，还没男朋友呢吧？ Ute umuntu muto nkawe waba udashaka ubuzima na boyfriend ufite? Ahita rero bakivuga boyfriend. Sasa uno musore afite ngo inkuru afite ngo y'ikibengo kizamanuka kigwagwa hano. Yesu we, ni ukuri kw'Imana, umuntu ararira kandi atamukozeho, kuvuga boyfriend gusa. Jiyankarine wakigwa. Kobwa ararira kandi ntacyo bamutwaye, baba barakubita azize ubusa. Ntibyatinze aho yicaye, dore ibyo ari kwibuka, dore ibintu ari kwibuka. Yewe gawe, barakwereka. 你们在干什么？ Murakora ibiki? Yasanze chéri we hariya twari turi mu bintu bijyanye n'ubuvuzi nyine, ibintu biri aho ngaho bya fake, urushyi kigoryi. 怎么样？揍你不冤吧？ Urabibona ukwiye kwitwa nawe, uyu bazi ko ariwe wamuharakaje. 小可爱， Bibaza ko yise uriya mugore ngo ni mwiza. 不可爱不可爱，肯定没有你可爱。 Uyu nubwo ari mwiza nkawe basi. 委屈尽管跟我说，我再去 Natwe ufite akandi gahinda ngo nongere kino kigoryi ngo ni cha Ji Yang Cheng nyikubite, ntago yari we. 你看我都说了不是， Nababwiye ko atari njyewe wamurijije. 你们说 Urabizi? 他既没有我有钱， Nta nubwo ari n'umukire nkanjye. 也没有我好看， Si na mwiza nkanjye, nta nubwo afite agasura keza nk'akanjye. 偏偏就看上他了。 Kubera icyo umusore nk'uriya yahisemo uriya mukobwa mu bantu bose? Ni impumyi rata. 没有男人，我们一样可以过。 Rata twabaho tudafite n'abagabo. 这里多住几天，休息一下。 Niba ushaka guma hano iminsi mikeya, ukomeze ubeho neza. Abagabo ntabwo tubashaka hano. Bari kumwe n'umugabo. Yari afite umukunzi aramwanga, akundaga agakobwa kadafite amafaranga, kadafite n'agasura keza. Hita usohoka hanze wowe, turashize. 林总，你没事吧？ Meze neza rata mi. 以后别叫我 Miss Rini, munyite Miss Rini. 安锦就好。 Munyite Anjini. 我跟你们聊得来， OK, twishimiye kuvugana namwe. 我投了。 Nashoyemo imari ahantu hanyu, nta kibazo. 你确定不再考虑？ Ese uravugisha ukuri, ntabwo uzigera ufata amafaranga yawe ngo uyasubirane? 我喜欢这里， Oya, nahakunze. 不要投。 Ndashaka kuhashoramo amafaranga. 那我们 OK. 这杯酒就是 Reka tubinywere rero noneho niba mushaka. Bamwitayeho, afite amafaranga kubera ko chéri we yaramwanze, arangije ahita afata ibifaranga byose ahita abitwara kubishora abandi bana disi. Mu gihe abandi bakobwa iyo mwanze chéri we ahita afata amafaranga agashaka akandi gasore kakayarya, uyu we yaje kuyashora. Bimeze bitera n'ayabahaye. Twigarukire hano, hari ukomeje kuvuga ngo hari ikibuye kizamanuka. Bamaze kumwamagana kubera ko abagabo bakoze ibara banga uriya mukobwa ufite amafaranga. Scoff Entertainment, DJ Neighbor ku bufatanye. Waiting for You niyo filime dukomeje kureba. Avayo afite ibintu ari gukora hano hafi, ikibuye kirenda kumanuka kikagwa hano. Ibuye bari ku muvuduko wa danger kandi ngo nirigwa riraza kugwa hakuno. Bimeze bite? Mambo vipi? 爱都会经历一次花落， Uko dusoje episode ya mbere, 是一种不 reka dukomeze na episode kabiri. 变难过。 Ndabakunda cyane, banyita Scove. Ufate izina Scove gusa, nujya gusaba filimi kwa DJ ujye umubwira ati Scove, ibyo gusa. Uhite umubwira ati mpereza agafilime k'urukundo. 所以别试 Yeah. Bimeze bite? 着。 Kano kabaye kagufi kubera ko byari itangira. Reka nze dukomeze n'urukundo rwa nyarwo, 每个日升 za filime z'ubwenge. Bye bye, ciao ciao, ndabakunda cyane. 悲欢离 Banza yo kura subscribe kuri YouTube channel yacu yitwa Scove Entertainment, ugaruke twikomereze none na filime 美好的 imeze neza. Bye, say waiting for you, yeah, bye bye. 我走过每一个风雨雪山与沟壑，让我平凡却独特，活得更鲜活。我见过太多的阴暗的、明媚的，依然向往每个日升日落。我见过无数的人间的悲欢离合，依然相信被爱着。我见过太多的美好的、丑陋的，依然选择爱着。